Reka tugaruke tubasuhuza inshuti zacu aho muherereye hose. Tuba tuzi ko rero muba mudutegereje muri benshi, kandi kugira ngo twongere tugaruke kuri ya makuru aba asesenguye, aba arimo ubushakashatsi, aya makuru tuba tuzi ko aza yongera agufasha wowe wese w'umupiyoniya kongera kumenya byinshi biriho bivugwa cyangwa se byinshi biriho bikorwa bigendeye cyane ku mushinga wa Pi Network. Yes, rero nk'uko bisanzwe amakuru tuba twagiye tukayakurikirana kandi tukayashakisha nka OTC Group, hanyuma tukagaruka rero tuyabahereza neza kandi tubabwira agezweho yose. Ubu rero muri iki gitondo tariki 5 z'ukwa 5 umwaka wa 2022, tugarutse nanone muri ya makuru aba acukumbuye kandi asesenguye, aho tugaruka ku bintu bibiri byibuze by'ingenzi. Icya mbere ni amakuru nanone ashimishije kandi mu by'ukuri arema icyizere gikomeye mu ba pioneers, nuko isoko ryizeweho byinshi cyangwa ryitezweho byinshi muri Pi Network ku rwego mpuzamahanga, ari ryo soko rya Pi Chain Mall. Iri soko rikaba ari ryo rya mbere ryagaragaye ko rifite ubushobozi bwo kuzatangirana n'umushinga w'ihaha cyangwa se ivunjishwa mu buryo bwa Pi Network, cyangwa se nk'uko tumenyera andi masoko nka za Amazon, Alibaba. Muri uyu mushinga rero rikaba ari isoko nanone ryitezweho byinshi cyane, kuko rigaragazamo abacuruzi mpuzamahanga ku rwego rw'isi, aho abagura n'abagurisha bashobora kuzaba bahurira ku rwego rw'uyu mushinga wa Pi Network. Tubibutsa ko kandi iri soko ni isoko rifite icyicaro mu Bushinwa, kuko nibo ba nyiraryo, nibo bagiranye imikoranire na Core Team yo muri Amerika kuri uyu mushinga wa Pi Network. Rikaba rero ari isoko ribarizwa muri Hong Kong mu gihugu cy'Ubushinwa. Iri rero amakuru meza ahari ni uko tubona ryamaze gushyira hanze umukandida ryatoye, akaba ari nawe muntu uzaba ari operation manager, cyangwa se umuntu ushinzwe ibikorwa bigendanye no kugura muri iki kigo cya Pi Chain Mall. Ndetse rero rikaba ryanamugeneye certificat nk'uko bigaragara. Ubwo rero uyu akaba ari we uzaba ashobora kuba nawe yaba yitezweho byinshi mu mikoranire. Gusa ikigaragara nanone tutareka kuvuga ni uko amasoko nk'aya aba ari mpuzamahanga, umuntu wese ahari agira amahirwe yo kuyakoresha, kuyahahiraho, kuko ni isoko riba riri rigari, ni isoko riba riri mpuzamahanga, riba rero harimo amahirwe y'uko igihe ryazatangira ibikorwa byaryo hazaba harimo amahirwe menshi y'uko umuntu wese yahahahira cyangwa se yahakorera komande y'ikintu ashaka kikamugeraho neza, cyane cyane ko haba hari ibigo bitandukanye, imishinga itandukanye iba ishobora wenda kuzagaragara muri iri soko cyangwa se mu mikoranire n'iri soko. Ariko ibyo byose ni ibyitezweho amaso, ni ibyitezwe cyane kuzamenya igihe ba nyir'umushinga bazaba baramenyekanishije neza imikorere yabo, ndetse bagaragaje umurongo neza w'agaciro k'iri faranga bavuga muri sisiteme yabo nk'uko tuzi idolari. Muri makeya hari byinshi wenda basabwa kuzaba baranogeje mu mikoranire n'ibihugu, imikoranire n'amaleta, imikoranire n'amabanki. Ibyo byose twebwe reka tubitegereze, tubihange amaso, tumenye aho bizerekera. Kimwe cyo ni uko tubona ko uyu mushinga witezweho byinshi kandi ugenda wubaka ibintu bihambaye biri ku kigero cyiza. Hanyuma kandi tuvuga gutya, nubwo iri soko nk'iri nka Pi Chain Mall riba ryagaragaye, bigaragara ko hari n'abandi benshi, andi masoko menshi, ibindi bikorwa byinshi bizavuka, ariko kabone n'ubwo byavuka byose ntabwo bizaza ari ibikorwa umuntu ashobora gutekereza ko ari ibikorwa biri mu nzira nziza, cyane cyane ko ku mushinga nk'uyu ukomeye, ku mushinga nk'uyu abantu batekerezaho byinshi, bibaza igihe waba ubaye successful, bibaza igihe inzozi zaba zabaye impamo. Mu by'ukuri ntago habura n'abandi bitwa aba scammers cyangwa se ba bandi. bakora ubujura bw'ikoranabuhanga, ari nabo rimwe na rimwe bahita biyitirira ibintu byinshi, bakerekana ko ari ba runaka bafite inshingano izi n'izi mu kintu. Icyo gihe rero ni nayo mpamvu bakubwira ngo kuba maso cyane, kumenya ibyo ushaka gukora, kumenya uko wabyitwaramo, bizaba biri ngombwa cyane kandi bizaba bigusaba ko mu by'ukuri uhora uri maso, kuko uyu munsi ntago umupioneer uyu munsi ibi bintu aramenya agaciro. Ntago, usibye mu by'ukuri kuba ibintu bivugwa mu magambo, ariko iyo bigeze mu bikorwa wasanga ari ikibazo gikomeye. Ariyo mpamvu nka OTC Group tugenda tukagukorera ubushakashatsi, tukagusesengurira, tukaza tukugezaho amakuru yayandi uba ukwiye kwitwararikaho mu gihe cyose bikiri ngombwa, kubera ko ibibarwa nk'uyu mutungo mu buryo bw'ikoranabuhanga, uramutse wabaye ubikuzwa, wabaye ukoreshwa, wabaye ufite icyo umarira uwufite, mu by'ukuri icyo gihe haba harimo urwego rwo kuvuga ngo umenye uko ubyitwaramo, umenye uko witwararika, umenye uburinzi bwawo, kuko nyine ari mu ikoranabuhanga. Kandi mu ikoranabuhanga nyine haba hahuriye n'abahanga benshi babasha kumenya byinshi cyane. Niyo mpamvu rero ku kigero cy'ubumenyi bw'umwe cyangwa ku wundi we, icye intwaro ya mbere ari ukugira ubwirinzi n'amakenga kuri buri kimwe cyose uba ubona utasobanukirwa, cyane cyane ko ariko ba nyir'umushinga nabo bahora bagaragaza ko ariyo core team y'aba Banyamerika, iburira buri wese ko mu gihe cyose abonye ibyiyitirira, ibisa, ibijya kuvuga ko aribyo biri gukorana na Pi Network, buri wese agomba kuba abigiraho amakenga kandi akamenya uko abyitwaramo. Nawe rero reka tuvuge ngo itsinzi, amahirwe gusa kuri uyu muvandimwe wahawe iyi impamyabushobozi yo kuba azakorana n'iki kigo gikomeye cya Pi Mall, nk'uko twagiye tubona ko twese kigaragara nyine muri système. Ahangaha rero hakaba ari ahantu haba hari icyizere kiremereye ku rwego rw'isi muri uyu mushinga, kuko iri tubona ari nk'isoko mpuzamahanga kandi ryiteguye gukora byinshi no gukorana n'isi yose, cyangwa se n'abantu bose babaye muri uyu mushinga aribo ba pioneers. So rero amahirwe masa kuri uyu muvandimwe wabonye iki cyemezo, kandi twizera ko rwose Imana izabibamo neza kugira ngo iri soko rigirire umumaro benshi, rizamure ubukungu bwa benshi. Reka tubyizere gutyo. Ku makuru yandi azajya aboneka nabwo twizera ko tuzajya tuyaganiraho, tukanayasesengura, tukayabagezaho. Hanyuma ikindi cya kabiri, nk'uko twari twabivuze rero, twari twavuze ko ku bigaragara haracyariho uburyo bunini cyane iyi core team igikomeje kugira ngo buri muntu akomeze kwita cyane ku mutekano, ku bigendanye no kubungabunga ibiri ngombwa byose bisabwa kuri konte ye. Niyo mpamvu bavuga ngo Pi Network account safety, ni byanze bikunze konte yawe iracyasabwa ko uyimenya neza umutekano. Twakunze kujya tubivuga kuva na kera. Uyu munsi hari ibyo tugikora bihinduka, guhindura password biba bigihinduka, kuba wahindura email biracyahinduka, biriya byose biba byarakozwe nk'amasetup n'amaverification biracyahinduka kugira ngo konti uyishyire mu murongo mwiza. Ariko hari igihe bizaba mu by'ukuri bitahinduka, hari igihe bazashyiramo akagufuri ka burundu kugira ngo ufite ibyo bintu bibe ari ibye nyine, nta wundi muntu ku isi wabihindura usibye we. Ariyo mpamvu nyine bakuburira ko uba ugomba kubyitwararikaho, ukabiha agaciro, ukabimenya bikitwa none. Mwibuka ko kandi uburyo iyi système yubatse, yubatswe ku buryo bubarwa nk'umutungo kuwufite. Niyo mpamvu uyu mutungo rero uwubungabunga, ugasabwa kuwuha agaciro ndetse no kuwitwararikaho. Andi makuru ahari, reka twongere twibukiranye gake kuri ya lockup abantu baba barakoze. Uyu munsi hari igihe ugenda ugakomeza kubona abantu nyine bagiye bicommittinga gushyira lockup yabo mu gihe gitoya, ariko twababwira ko atari byiza kuko. Iyo usomye amabwiriza arimo muri système, aha harya hejuru muri page y'umuhondo, hari aho bakubwira ko lockup wakoze ishobora kuzagira n'uruhare mu rwego rwa transfer. Ni ukuvuga ngo PI ufite, niba waragaragaje ko uzishaka mu mezi 6, uzishaka mu mwaka umwe, icyo gihe hari igihe nyine bakubwira ko iyo duration yawe izaffectinga na transfer. Bivuze ngo iyo wicommittinze igihe kirekire, transfer yawe ishobora kuzihuta, Pi zawe zikaza vuba kuruta izo wicommittinze igihe gitoya. Ibyo niko bigaragara muri iriya page, ku babasha kubisoma bakabikurikirana. Ikindi, andi makuru twagenda tubagezaho, twababwiye ko hariya mu ma updates mwabonye sorry, email update, password update, twagiye tubivugaho. Ubundi igihe cyose ubona nta kibazo bifiteho, si ngombwa ngo ujye kugira ibyo urwana nabyo. Rimwe na rimwe hari abo biviramo kwiyangiriza. Ahubwo hari uko uharetse, niba ukibyibuka neza, ubwabyo icyo gihe kiragera update zikijyanamo, konti yawe ikongera igasubira uburyo yari imeze. Nanone ntitwasoza tutababwira ko amahirwe aba agihari kuri wa muntu uba uvuga ngo ubwire nanone umuntu wawe utarabasha kumenya uko amininga, wa wundi wabwira inkuru ya Pi Network aho bigereye hose, hari abagifite amahirwe y'uko yazibona, izo uko zazaba zingana kose, ariko ayo mahirwe aracyahari. Ikindi dusorezaho ni ukubabwira ko bwa buryo twigeze kubabwira ko ushobora kumininga ukoresheje telefone imwe, ukamininga konti zirenga eshanu, yaba ari ba bantu bawe wenda uvuga uti ntabwo bakimininga, nayo narabinjije, aguhaye password, akaguha nimero yo uba uyizi, yaba aguhaye amahirwe y'uko ukomeza ukamuminingira, cyangwa se yaba ari umuntu mushyashya mu by'ukuri we utazabona courage nk'izo kwiminingira, ushobora nawe kumuminingira mukagira uburyo mubivugana. Ibyo rero tufite uburyo tubitrainingamo ababyifuza, kuko hari uburyo butuma na konte 10, 20 uzimininga mu minota itarenga 5, 6, ukabura birangije, kubera ko ikoranabuhanga ryaragutse, ni rinini, kandi Online Training Center tuba duhari kugira ngo nyine ibintu by'ubwenge byinshi buhari tubibafashe kubibahugura, cyane cyane nyine ko ibigendanye na tekinike tuba duhari kugira ngo tubafashe, kandi izo support zose zirahari. Aho waba uri hose ukeneye OTC Group, uba watubona kugira ngo tugufashe iyo training. Amakuru rero ni akagaruka, ibyiza biri imbere kubera Imana, kandi dukomeza kubifuriza kubana nayo n'umugisha wayo ukatubaho twese, tukarindwa n'imbabazi zayo. Caho caho, amakuru yo ni akagaruka, muba mwari kumwe na OTC Group, turabakunda, mugire amahoro.